ndabashimiye cyane ni ibyishimo kubona uyu mugoroba duteranye aha ngaha ntabwo nza kuvuga byinshi ahubwo turabyirebera reka bitewe n'uburyo twatangiye dutinze nisegure hanyuma muraza kugenda mureba uburyo ibikorwa biteguye ndakeka ko muraza kunezerwa so ikaze ni mu gitaramo cya Rwanda Modest Fashion Show gifite insanganyamatsiko yitwa ubwiza bwihwije ni igitaramo kigiye kuba ku nshuro ya kane ndagira ngo mugubwe neza tuze kureba uburyo ibikorwa bimeze turaza kongera kuvugana nyuma dufite aho tubigeze mukomeze kugira murakoze amashyi menshi cyane arakoze cyane no kuduha ikaze muri Rwanda Modest Fashion Show ya 2019